kubacagagura ashaka ko bakiramya abantu bariho muri iyo generasiyo bose barakira bafite imyanzuro bafite umutima w'ubumana bafite umutima wo kwera basobanukiwe imana yo gusengwa iyo ari Nebukadinezari nta mpamvu n'imwe yo kugusubiza iryo jambo niba ari ibyo imana yacu dukorera ntabwo twubarara ntituri bunakiramye kubasaba ngo nimwumva amasambuka amabubura mukumva amakondera n'ibikoresho by'ubwoko bwose ibyo rero reka ngutangarize ko wowe uri kwiramiro izo nduru z'amasambuka amabubura inanga byaravuze ariko wirinde kwiramiro nta mpamvu n'imwe imana ishimwe nta mpamvu n'imwe yatuma twibarara ya testifo lala mandaze nekuta kandi ndumva hari abantu barimo baranyumva imana yacu ibasha reka nza nkubwire ukundi ibasha lala mandezo nesiriwe mutumya nibuka kandi witwa Daniel ngo nawe bigeze kumushakaho impamvu yatuma aragwa imbere y'umwami barayibura ngo bamutegera ku mana yaga niveho induru nizigende ibihinda nk'akagoma ngo bamuburaho impamvu ariko ngo bamutegera ku mana baravuga bati nasenga turaba tubonye impamvu ibyo bamuteza byaramufashe bamutegeye kugusenga kandi byari byo biryo ngo bimura kumuta mu rwobo rw'intare naba mu gitondo umwami Nebukadinezari ngo yibambuye ngo ajya kuri rwa rwobo aramubaza ati Daniel mugabo uw'Imana imana yawe ukorera yabashije kukurinda ngo nuko imana yacu ibasha gukora cyane haleluya haleluya ibiruta ndafashijwe mana ibiruta iby'amashuri wize ibiruta iby'umuryango uvukamo ibasha hetaya mandaya sinita Yesu we ibasha gukora bantu mubabaye we ibasha gukora bavukamo 24 bavuka ku bagore 4 mama ari we mugore wa 4 Yesu ariko